Ubundi sha, ariko ubu reka nkwereke, jya burandaga ibi. Ye, n'undi munsi ntuzamenyere. Urashize noneho. This one my wife is calling me. Oh? Ubu rero uhereye aha, kugenda gutya, njye nikeneyemo amafaranga y'iyi nzu. Uyirebe neza. Nk'amafaranga rwose ngenda kera igihe. Reka ni urutare bihaye. Ndi kuyumva, ndi kuyumva. Ni urutare kabisa. Iki? Ntabwo ari wowe sha. Wisabijemo gute? Uyu ni umukozi wa hano nyine, aba yagize, aba yazindukiye mu nzu. Iyi nzu ugiye kuyigurisha rwose? Ngiye kuyigurisha. Ugiye kuyigurisha? Mm. Ahubwo urampa angahe? Nde uyu nguyu nawe agiye kuyigura? Uyu nguyu? Uyu. Mwiza, tunga amafaranga. Tuvugane mwishyure. Ziba aho ngaho. Tunga amafaranga ubu. Urampa angahe? Ndashaka 18. No. Shaka miliyoni 18. Rwose ziba aho ngaho, iyi nzu ni iya miliyoni 18 ubu. Miliyoni 7. Oya rata, ndaguhesha. Rwose mvana. Eshanu. Mvana rwose, mvana. Ndawukubita kandi. Rwose mvana, twanze tuvugane. None se? Mva twanze tuvugane. Uje kumbwira iki? Umva, njye mano nkubwire, ubu numva kumva utekereza wowe wumva ufite ubwenge. Nese ni wowe kungira inama? Ni wowe kungira inama? Rwose uzi ko nimba iyo wifashe ukagiye kugurisha inzu mu rugo, uba wumva ufite ubwenge wowe. Njye ndashaka amafaranga, ubundi wowe. Amafaranga se ujya gukora amafaranga cyangwa ukajya mu kiyede? Iyo ujya mu kiyedera wowe uraza kugurisha iriya nzu niyanyu. Njye ndashaka amafaranga. Iriya nzu niyanyu kuko uri kuyigurisha. Nese ni iyanjye, ni iyawe? Ese ubundi kamubaza ko numva uri kubyiteramo ibyanjye, wowe bitabyawe? Ese rwose iriya nzu wowe noneho ngo miliyoni 18? 18. Miliyoni 18 wowe nzagura iriya nzu? Mbese birakureba? Birakureba? Mujye mwumva noze mbona umuntu ari kurengana. Njye nazimpa ndazifata. Mbona umuntu ari kurengana ayapashe nawe ntukanye iriya nzu nta na miliyoni 1.5 byarenga nuko. Kubera iki batayiba? Nuzi iriya nzu muri n'ubundi inzu nta n'icyumba kibamo, none ngo miliyoni 18? Njye mwana, ibyanjye iyo nabishyize ku isoko nta muntu. Watire ku butindi n'ubugome no guhenda abantu. Iyo mbahenda gute? Nta nubwo nshaka ko nayigurisha, usibye n'iyo nyinshi iriya nzu ntabwo nshaka kuyigurisha. None Tugende. Wibeshye. Tugende ujye kumubwira ngo iriya nzu ntabwo Wongere wibeshye nyitambike, wongere wibeshye. Umva, umva mugabo, wakoze ku Mwumvikanye. Rwose wakoze ku nzu, itahire ino nzu ntabwo igurisha. We boss, gira vuba uze urebe uko tubigenza nawe. Mbo ubwo rero none amafaranga nakubwiye bimeze bite? Ese iyo tuvanganye ibintu twagirana ukabihindura, uba witwaje ibi? Mbwira rata, umukozi yarasaze. Urumva kwa pasiteri. Vana umweyo hagati y'abantu, jyana imyeyo mu hirya mu bikorwa. Cyangwa byari kwitwaza rero. Nari mubwiye ngo wenda reka mbe nkubwire. Mw'ijuru tuzaba turi abatware mw'ijuru. Maye kibaye ikigoryi noneho. Iyi nzu iyi nzu niyo nyirakuru yaciraga. Nakubwiye 18. Iyi nzu niyo nyirakuru wa bosi Umfasha. yaciraga. Ndagukubita wa mwana we. Ino nzu ibamo n'inkwavu. Urashaka iki? Iyi nzu ibamo n'inkwavu, iyi nzu ibamo n'inkwavu. Birakureba si birakureba? Iyi nzu ibamo n'amagini. Wivangira. Hano habamo n'amagini, hano niho habamo n'amagini. Kandi awukubita. Uramutse uyiguze wajyamo bikajya birara bikuwigiriza. Bikagutunanga, bikagucinya. Ni uburyo bwa ngo utayigura. Iki gikozi wagira cyarasaze. Iyi nzu uzambaze, njye maze imyaka 6 mbanga. Ngogenda. Ibintu bimanga. Genda, genda. Habamo inzoka y'anakonda, habamo n'imbi. Uzi ukuntu n'imwe inzoka. Byose bivamo ahangaha. Ibyo utabyumva. Nkugira inama, itayi, itayi. Umukozi yarasaze. Itayi, itayi, itayi. Ubu by'umukozi kaguzi ako ngubu. Ye, numbwiye iki? Uzi ko ngo warasaze? Ubu naniboneye umukino none. Urugurije inzu, iyi nzu ni iyiwanyu, iyi nzu ni iyiwanyu wowe. Iyi nzu wayigurisha yabaye iki, ko ariwe mbika amasahani? Ko nk'ubu ubu kuko bimeze bite? Icyiza ni ukumbaze. Ugende jya kugurisha inzu ukanyicaka. Nshaka iki? Nshaka iki? Iyi nzu urayigurisha kano n'ibiryo amasahani, urayigurisha uyijyana he? Dore rero ikintu kiza cyoroshye: miliyoni 18 zo nari ndi gushaka hano vuba. Yaravuze niba ari ngibyo. Buretse. Niba ari ibyo. Buretse, gabanya amagambo. Hano miliyoni 18, ngira vuba. Miliyoni 18 se wazikura he? Habe n'100 mfite yewe, habe n'igiceri n'ikibugande, ntacyo mfite mu mufuka wanjye, habe n'ikibugande. Ariko buriya ugira reza, ubundi iyi nzu nyubaka nyugwamo n'igiceri cy'10. Ese koko mwangisha ibintu byanyu? Nuko yigeze azi no gushyiraho itafari. None si ibyo nibyo byatuma ujya kugurisha inzu ntibikamo amasahani? None genda jya kugurisha inzu yanjye wowe ukanyitambika. Urayigurisha se wuri iki? Unyitambika nkande? Wowe ujya kugurisha inzu uri igiki sha? Hari n'igiceri cy'100 nyoko yashyizeho. None se ibyo byo gushyira igiceri zo hari isahani nimwe urabikamo? Izibikwamo ni izawe. Ibyo ngibyo birakureba, nawe uba wazogeje se. Buriya rero, buriya reka nkubwire, hano 18 zanjye zimereza. Gira vuba. Nubona n'iki Burundi, icyo Buganda, icyo muri Kenya, icya Tanzania, umubiri uragurisha inzu uri iki? Urifata inzu irubatse, ukajya aho kugura indi ahubwo ukagurisha. Ariko ubu reka nkwereke, jya buriya njye n'undi munsi ntuzamenyere. Yashize noneho. Maze amasahani inzoka nzajya nyabika ye maze.